Manze vuga ibintu Uvuga byabaye. Iki se? Uri indaya. Ndabyemezwa n'iki kutongera kuvuga se? Ese ugeze wumva mvuga mwana ko cyanaguteye imitezi kiriya kiraya? Aririrwa yirongorera abana hirya no hino ngo yakwambitse fiyansaye, kuramo ujugunye. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Icyo nsaba cyose ndakiguha. Ese mama rata, niyo mpamvu wikundira indaya, kuko zo si ngombwa ngo mubanze munateretane. Ugize ngo iki? Nari nkatangaye rata. Kuko ibyazo zo ni papa ugahita wikomereza. Yitwaje iki we? Afite iki? Afite iki se? Noneho tugiye kumureba uko nta kintu afite, cyangwa umuntu wari ufite imbunda ukagira ngo nta bandi bantu bafite ububasha bukomeye cyane. Wowe uri n'indaya y'umwana mwiza nyine tu. Ariko se wagiye wumva neza? Utangiye kuntera ubwoba. Wa, nta kugutera ubwoba. Njye ndi tayari kumutereta uwo mukobwa, byaba na ngombwa njye nkamuteretana na nyina nkabakuzanira, urumva? Ububasha yabuhawe nande? Yabuhawe nande? Yabuhawe n'Imana. Ako nibagirwa vuba, nibutse ko ari ngenda sa boss nkunda, reka nze mbigukorere nta. Reka iyo ngo rwakunze ngo ako gatahe kawe niki, rutanarebye n'ukuntu rusa koko, tutabeshye wowe na Kiko ngo yakundana n'imparage, tutabeshye. Ninde w'isimarage? Rwose nta mpamvu yo gukundana nawe, ahubwo ukunda ikofi ye. Afite ikofi ya hatari se? Mfasha uririrwa ubaza ikofi ye ntikandika, ni nk'impfundiko za Rwatubyaye cyangwa Manzi Thierry. Ntabwo nkubeshya. Turakaza ababyeyi, turakoza abakurambere. Ndabyemera. Ntabwo ndi umuserebanya, ntabwo ndi umuserebanya ushaka kumbeshya. Umuserebanya? Oya. Reka undi akanyamasyo. Oya, ibyo ntubikore. Ubundi uruyongoyongo. Oya. Genda umubwiramo nk'100,000 nonaha, ndahita nzimuha tu. Nyagasani Imana yanjye, ngo 100,000! Uriya mukwaferi arayavane he meza? Nuko ubwo wankoze, ubu se ko mfite icyatanu, ubwo biravamo? Ugize ngo iki? Ibi nibyo wanzanyemo? Rindira ariko bakwereke. Kuguhereza sheke byonyine bitanahagije, ngaguhaye n'ikibanza cyafite mu irebero, ikindi nyine ngakwemerera n'akamodoka. Gabanya kunkanga. Iki se? Soma ese ko ufite ubwoba, wasomye. Usanga abana ari abanjye, biragenda bite? Batware. Ngo sheke umukwaferi. Wamyemereye sheke, unyemerera n'icyangombwa cy'inzu, nako nta kibishira hano, gira vuba. Ndakodesha nkanogosha, amasaro nogoshamo si yanjye, ngo sheke? Ntabwo uri jera wa banki? Keretse nimba ndi jera wa kwaferi yanjye nkora. Uri imbwakazi sha, uri urushega baho kahamba Yezu we, urabona ibintu nkoreye koko. It was at this moment he knew. Sobanutse? Ndasobanutse. Wasobanutse? Ndasobanutse. Gusa ntabwo nawe nakubise imbwa ngo mbare imisega.